Nyuma yuko Perezida wa Repubulika Paul Kagame atangije gahunda ya Girinka Munyarwanda, umukamo wariyongereye mu baturage bitewe n'ubwinshi bw'inka zigiye zikwirakwiriye hirya no hino mu giturage. Ariko nk'uko tubimenyereye mu Kinyarwanda cyangwa se mu muco wa Kinyarwanda, amata agira gitereka. Ese niyo mpamvu yabituma abaturage bagemura amata babikora nabi, bakaba babitwara mu bikoresho bidakwiriye ndetse bakabikorera ahadakwiriye. Ubu turi mu murenge wa Ntarabana mu karere ka Rulindo, aho tugiye kurebera hamwe uburyo abaturage bagemura amata yabo, uburyo bikwiriye kuba bikorwamo ndetse n'uburyo byakagombye kuba bikorwa. Muri ikiganiro cya Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi tubahaye ikaze, muri kumwe nanjye Eric Shaba. Mu by'ukuri niyo mpamvu yatumye aborozi ba Ntarabana bahagarika gukorana n'ikusanyirizo. Nawe uri umwe mu babyeyi bagemuye amata hano? Eh. Hanyuma aha hantu aha wahageze ute? Kuko ngira ngo hano ntago ariho ikusanyirizo riri. Ubundi rero kugira ngo tugere hano hantu, twe dufite ikusanyirizo ahariya hirya aho bita Kaje Vuba. Iryo kusanyirizo nge nta nubwo nari nanakoroye, habanjemo abantu b'aborozi n'amakoperative. Ubwo ngubwo abakozi bakoragamo baza kwambura aborozi, noneho ayabo bayakuramo barigendera, ikaragiro risa nkaho rikwamye. Ubwo hashize igihe haza kuza undi mushoramari nawe ndetse riramwizera rimuha n'ibikoresho. Ubwo nawe akorana n'aborozi, maze gukorana n'aborozi agenda bambura umwe avayo undi avayo. Ubu ngubu n'abakozeyo bose ubu barimo kurerayo kwareka, bose bavuyeyo. Nitwa Ntankovu Devota, ni veterineri w'umurenge wa Ntarabana. Impamvu abaturage badakorana n'ikusanyirizo ni uko koperative Zirakamwe yakoreragamo yahombye ikabambura. Abaturage b'umurenge wa Ntarabana bari basanzwe bakorana n'ikusanyirizo, ariko kuba ryarabambuye nibyo byatumye bishakira umushoramari akazajya abakirira amata akayajyana kuyagurisha. Uri umwe mu borozi bagemuye cyangwa se bazanye amata hano, ubundi biremewe kugemura amata hano, ariko urabanza twibwire. Nitwa Rwibasira Philibert. Aha hantu ni gute mwatekereje kujya muhahurira ngo muhakusanyirize amata? Ahantu tujya kubitekerezaho ni uko twagemuraga ku ikusanyirizo, tukabona icyerekezo duterekamo kitagendeye n'igihe, tugasanga ibyo batwemereye batabidukora nk'aborozi, bagashaka kundi inyungu zabo ku giti cyabo, ariko uwakoze ntahembwe. Tugira umugisha rero tubona rwiyemezamirimo twizeye uba hafi y'abaturage akatujyanira amata i Kigali. Umworozi yahura n'ikibazo umwana agiye kujya ku ishuri aho kugira ngo agurishe ya nka yoroye, ahubwo agahembesha amafaranga ya nka, umwana agakomeza amasomo. Kuki nta buryo nk'amwe abaturage yewe mushobora no kunyuza ku bayobozi banyu b'inzego z'ibanze, ariko amakusanyirizo akabasha neza wenda kuba yatangira kujya bishyura neza? Kuki icyo kintu mutagitekerezaho? Ubu ngubu kubera ko n'inzego zidukuriye z'ubuyobozi zirimo kubishyiramo imbaraga, natwe abaturage b'aborozi tugiye niba dutwara neza tuzibonamo nabo tubibonemo bitewe n'icyerekezo baduterekamo, kuko niba dutekereza aja heza natwe tugomba kujyamo. Jean Damascene, uri umucuruzi w'amata, aha ni iki muhakorera? Tubasanze muri hano muri guhererekanya amata, ni iki mukorera hano? Twakira amata y'aborozi. Baba bayakuye he? Tubwire uko bigenda, wowe ukora iki? Dusanze abaturage bafite amata barimo kuyagushyikiriza, ni iki mu by'ukuri kibera hano, wadusobanurira? Twakira amata y'aborozi tukajya kuyabacururiza aborozi bafite inka boroye mu biraro. Ni ukuvuga ngo ni abaturage baza bakabazanira amata hano hanyuma mukayabarangurira? Tukayabarangurira tukagenda tukayabacururiza. Hanyuma ni ubuhe buryo bayakuzaniramo? Turi kubona hano hari abantu bafite amata ku magare, bigenda bite? Muri make tubwire kuva umworozi ayavanye iwe mu rugo kuyakugezaho n'uburyo agera ku bantu bayakira cyangwa se abaguzi bawe, tubwire bigenda bite? Umworozi yahageze turapima n'igipimo
twamara gupima tukayabuganiza tuyikoresheje akayingira tukayayungurura neza twamara kuyayungurura tukayashyira mu bicuba no mu mabido yogeje twogesheje amazi ashyushye tukayohereza I Kigali tukayashyira abakiriye I Kigali bakayashyira bakayateka bakayacuruza mu makantine hanyuma inaha ngaha haba amakusanyirizo y'amata ni iyihe mpamvu mwakirira amata hano abaturage babazanira amata hano kuki badakoresha amakusanyirizo impamvu abaturage batakoresheje amakusanyirizo neza habanjije ikusanyirizo rya kaje vuba ikusanyirizo rya kaje vuba turigemuraho nanjye nari umworozi turigemuyeho hakazamo imikorere itari myiza abagiyemo sibahembe neza aborozi babashyiriye amata nanjye nari mfite inka nari noroye kuko nari umworozi ntangira kuzajya nigemurira amata nyajyana I Kigali mbona isoko nkazajya ncuruza amata yanjye aborozi nagera mu nzira aho nciye bakambwira ati watubabariye ukadutwarira amata ntangira gufata aborozi babiri kongera kuri amata yanjye nkayajyana nkayacuruza ari njye wiyijyanira aborozi bandi bakantangirira mu nzira batangira kuba benshi ntangira gushyiraho abakozi b'amagare bajyana amata b'aborozi kubera imikorere mibi yagiye ivuka muri ya makusanyirizo bavamo bigendera batayishyura abaturage b'aborozi baraza mbakiriye amata nkazajya nyacuruza nkayabajyanira I Kigali nuko byagenze kuki mu by'ukuri mutumvikanye n'amakusanyirizo ku buryo iyo mbogamizi iriho yo kutishyurwa neza ivaho ariko byibuze amata akajya atwarwa mu buryo bwiza busobanuze ubundi umuturage wamuhaye amafaranga neza ukayamuhera igihe yaba ari ikusanyirize umuturage ikintu akeneye mu buzima ni ukugemura amata y'inka ye yayagemura agahemberwa igihe akabona amafaranga uko yashaka iyo umuhaye amafaranga ukayamuhera igihe uko yashaka arakuyoboka nta kabuza atakuyoboka nubona umuntu yanze kujya kuyoboka rya kusanyirizo ni ikibazo kiba cyavutse ni serivisi iba itamushimishije ku rundi ruhande ariko aborozi bo mu murenge wa Mukure mu karere ka Gicumbi bishyireho ikusanyirizo ryakira amata yabo kandi babikora mu buryo bukwiriye nitwa Habiyaremye Dominico nkabandi vice president wa cooperative Copemebu kandi nkaba n'umunyamuryango muri cooperative iri kusanyirizo ry'amata ni rya cooperative oui ni rya cooperative Copemebu rimaze igihe kingana iki rikora rimaze imyaka ibiri ritangiye gukora hanyuma ahangaha ibyo byose abaturage aborozi baha hafi ni hano bagemura amata yabo mukorana n'aborozi gute dukorana n'aborozi twohereza abacunda mu borozi nibo bakusanya amata bakayazana hano hanyuma tukayapima kuko tugomba gufata amata afite karite nziza n'abacunda bacu dukoresha baba bafite ibikoresho byabugenewe kugira ngo bazane amata yujuje ubuziranenge hafi y'aha ngaho tuvuye dusanze aborozi baho bakorana cyane n'abantu bitwa abamamyi bafatira amata ahantu mu muhanda n'ibikoresho bidakwiriye impamvu yatumye batangira gukora ibyo ngibyo ni ukubera ahanini ko ikusanyirizo bakoranaga naryo ryabambuye ni nk'aho nta kusanyirizo bagira mwebwe ni gute mukorana n'aborozi ba hano mubishyura gute nta bibazo mujya mugirana nabo aya kuva twaho dutangiriye gukora nta bibazo twari twagirana n'aborozi hanyuma impamvu nyine mwabonye abo bamabinyi mu muhanda mbere ikusanyizo ritaratangira niho abacunda bajyanaga amata ariko kugeza ubu ngubu twashyizeho inuza ihuriro ry'amakoperative 25 kugira ngo abo bamamye tuzarebe uburyo twabakumira ntibongere kugaruka mu muhanda kandi amata yose agacishwa kuri MCC mubishyura neza nta kibazo tubishyura neza nta kibazo gusa wenda icyo tutari twageraho neza ni ugucisha amafaranga y'aborozi kuri konti kuko ariko mu minsi iri imbere ibyo tuzakosora kugira ngo buri mworozi ajye ahemberwa kuri banki amafaranga adaciye mu ntoki
kimwe mu bintu abo navugaga nubundi banengwa harimo uburyo batwara amata haraba yatwara mu tujerekani dufunze duto tumeze ikintu ku buryo isoko yabitizewe nubuhe buryo mukorana n'aborozi banyu cyane cyane mu bijyanye n'ubuziranenge bw'amata kuyafata neza isuku n'ibindi mu buryo dukorana n'aborozi ubu muri iyi minsi twagiye tubaha udutabo dukubiyemo uko bagomba gufata amata ibijyanye n'isuku y'amata uko umuntu agiye gukama atangira yoza icebe yangiza akarihanagura hanyuma agakamira mu kadobo karangaye no kuyagemura akagemura mu kadobo kuko mu kajerekani hasigaramo umwanda harya mu mukondo noneho bityo amata agapfa ku munsi hano mwakira nk'amata angana iki ku munsi twakira litiro 1800 Nubwo bimeze bityo ariko Leta y'u Rwanda hari icyo isaba aborozi ndetse n'abandi bose bakora ubucuruzi bujyanye n'amata Niyiragira Vincent ni umukozi wa RAB mu ntara y'Amajyaruguru ushinzwe ubworozi mu by'ukuri hari abakora ubucuruzi bw'amata kandi amata hari ibyo akenera amata hari ibyo ategeka ntago ari nk'ibijumba ushobora kuza ugatereka aha ngaha abahinzi bakaba baza cyangwa se abaturage basanzwe bakaba baza bakagura mu by'ukuri ni iki musaba aba bantu ni gute ubucuruzi bw'amata bwagombye kuba bumeze murakoze cyane isoko ubundi y'amata igomba guhera ku mworozi gahera uko umworozi yafashe inka akayorora mu kiraro kimeze neza atarimo isayo akaza gukama bagakama umukamyi akaba agakaraba intoki n'isabune bakagira agatambaro bahanaguza ku icebe kandi bakamira no mu gikoresho gifite isuku cyabugenewe umworozi yakwiye kuba afite igicuba nubwo kitaba ari kinini gitoya gikoze mu cyuma kuko akenshi mwabonye ko iyo batwaye mu tujerekani bagemuramo hara mukunde hejuru ntago ubasha kuhasukura bigatuma byakwica amata ikindi nuko umworozi agomba kugeza amata ye kuri MCC kwikusanyirizo ry'amata cyangwa se hakabamo intermediate undi muntu ushaka kuyafata utwara amata babita umucunda akayatwara nayo mu buryo bwabugenewe mu gicuba cyabugenewe akageza kuri MCC kwikusanyirizo ry'amata ikusanyirizo ry'amata rigomba kuba rifite ibyuma bikonjesha bitakura amata akakirwa agashyirwa muri kula agakonjeshwa hanyuma akaza kuvaho ngaho agenda bayajyana ku isoko ritandukanye mu mujyi wa Kigali cyangwa se n'ahandi cyangwa se mu makaragiro nk'Inyange cyangwa se n'izindi karagiro mu kubaka ngira ngo muze ko no kumukamira hari irimo kubakwa n'ahandi hari aborozi bakibikora mu buryo budasobanutse hari nk'abo twagiye tubona bahurira ahantu bakaba bayahereza umuntu w'umushoramari w'umucuruzi usanzwe bayazanye mu tubido nawe akayatwara mu bintu bidakwiriye bahita bayajyana nk'Ikigali cyangwa se ahandi kuyagurishayo abenshi bakavuga ko impamvu ibitera ari imikoranire mibi ibiri hagati yabo n'ayo makusanyirizo ni gute icyo kibazo cyakemuka kugira ngo nabo boroherwe ibyo birumvikana mu bucuruzi bw'amata hari ahantu usanga hari hatari organize harimo akajagari ngira ngo ugiye kureba nko muzi zino nshe za ugeze za cyamutara ukajya kaje vuba aha abantu benshi batwara amata mu buryo budashimishije mu buryo bayafata mu bijerekani gutyo bahita bayajyana ndetse atanapimye icyo twashishikariza aborozi mu by'ukuri no kugana amakusanyirizo ndetse ubuyobozi bw'ibanze bugafasha kubaka amakoperative ari ku makusanyirizo kugira ngo bakore neza ndetse bakorane n'aborozi kuko kwikusanyirizo umworozi ahageze icyo twifuza nuko ikusanyirizo ryaba hub model ni ukuvuga ngo ni hahandi umworozi ajyana amata ye akabona n'izindi serivisi zirebana n'ubworozi niba afite inka ye ikamwa yahagera akaba yahabona n'ibiryo by'amatungo igihe ashatse kugaburira inka ye akahabonera ibiryo by'amatungo akahabonera serivisi ijyanye
n'ubuvuzi bw'amatungo imiti ashaka imyunyu yo guha inka akayiboneraho ngaho akahabona serivisi yo gutera intanga amatungo turashaka ko kwikusanyirizo hagomba kuba hari umukozi wahuguwe uzi gutera intanga ukurikiranya n'iryo kusanyirizo ku buryo umworozi yamukeneye yajyanye n'amata ye amuhamagara akava ku ikusanyirizo akamuterera intanga Mwabyumvise rero amata adafashwe neza adatunganyijwe neza ashobora kugira ingaruka ku buzima bw'abantu niyo mpamvu aborozi bose bakwiye gushishikarira gukorana n'amakusanyirizo kuko ariho bagira urugero rwiza rw'isuku igenewe amata mwakoze kubana natwe muri kiganiro mwari kumwe nanjye Eric Chava urabeho